Yes, reka twongere tubasuhuze bakunzi b'Intare Official. Nanone turagarutse nkuko twababwiye ko tuzajya dufata umwanya tugatembera tugasimbukira mu bice bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero twavuze tuti reka dutembere hanyuma tusimbukire muri access zigiye zitandukanye, hanyuma tubagezeho amakuru agiye atandukanye ndetse mu by'ukuri aba ari kuvugwa hirya no hino, ariko kandi tunabasangiza ubwiza nyaburanga bwo mu mujyi wa Goma. Twagiye mu by'ukuri turavuga tuti reka tujye ahantu hirengeye ku buryo muraba mureba access zose mu by'ukuri zitunganye. Tujye kugaruka rero kuri byinshi kuri situation yose mu by'ukuri iri kuvugwa, situation umutekano, diplomasi bimeze bite, umutekano se mu mujyi wa Goma byitwaye bite, Masisi no mu zindi nce. Nkuko mubibona rero ntabwo ndi jyenyine, ndi hamwe na mugenzi wanjye Clever Bemba, muramuzi neza cyane. Bwana Clever Bemba, amakuru meza, turashima Imana kandi turakomeye. Ndahamya yuko twamaze kuhagera, n'ubundi no mu mujyi wacu bakundaga kwita ville touristique nk'uko byari bisanzwe, nyuma iza kwitwa ville militaire, nyuma iza kuvaho yitwa ville mortuaire, ariko ubu ngubu ndayita ko ari wa mujyi w'ubuzima, umujyi w'ubukerarugendo n'ubundi nk'uko bisanzwe. Mvuga yuko n'ubundi nk'uko bisanzwe bana Matachari ibintu ari bisanzwe n'ubundi hano muri uno mujyi wa Goma. Ubona ko umutekano wamaze kugaruka mu buryo bwuzuye, umutekano wamaze kugaruka mu buryo bweruye, mu buryo bwemewe. Ubona yuko rwose ibintu ari uburyohe mu bice byose. Navuga ko intare za Sarambwe ziri hano muri uno mujyi zikontorora. Bana Matachari, nagiraga ngo abantu bari kureba hariya hakurya, abantu bahabona ni mu misozi wo bita ni za Mutaho. Ahangaha hakurya, ahangaha wenda harabonekana hari n'icyapa cyanditseho Balingi. Ahangaha ni muri ka gace n'ubundi wakundaga kubona ko zawazanira zakundaga kwihisha muri kariya gace zikaza gukora amarorerwa, ariko ubu ngubu intare za Sarambwe zamaze kuhasekiriza no kuhagira neza. Abantu wenda bazi ku mashuri y'ikiganga bahita Easteme na ahangaha. Urebye muri ya misozi yo hakurya, ya misozi ni imisozi yakunze kuba bo muri Semusebo kwa Dominique Ndaruhutse, ariko muri aka kanya n'ubundi ugasanga ko intare za Sarambwe ziharinde umutekano mu buryo navuga bweruye. Ikintu nababwira kiriho kandi ikintu nababwira gitangaje nuko nahangaha turi, wenda abantu baraza kuhabona, hari ahantu hari amabuye n'ubundi aho igisirikare cya FARDC ndetse na Wazalendo baterekaga amashinigane bari kurasa ku musozi wa Seserika, umusozi wafashwe mbere na mbere n'intare za Sarambwe. Mbere nyuma y'iminsi nk'ibiri bakimara kurasa wa mujenerali w'ikiri mwami, uriya musozi ndamya ko uriya musozi wenda barawubereka. Uriya musozi babona, uriya musozi no musozi bita wa Seserika. Cameraman, uriya musozi wa Seserika wereka abantu ndetse n'amabuye bazaga kwihishaho bagatereka imbunda hano, n'imbunda riremereye yaje gufatirwa kuri ano mabuye. Aha ni ahantu bari barahagize ahantu twavuga hari strategique, ni kuri ka gasozi uvuye kuri parking ya Masisi. Bana Matachari, yes. Sinzi rero ko Katedrale se wayiberetse cameraman, katedrale wayibereka ko ndi no kureba iriya Kituku. Katedrale ni biri kujyamo nayo. Katedrali ya Kituku, ndahamya uko katedrali ya Kituku nayo ahantu hiri nayo iraboneka. Hariya kariya gace nako kuri kariya gace nako twaza kukavugaho n'ubundi haguye kitwa umusirikare w'umukatanyama yarahaguye cyane cyane n'abandi bo mu force navale, babandi bitaga ngo nabo muri force navale nabo barahaguye cyane. Urakuze cyane Bwana Bemba, birumvikana neza cyane abakunzi b'Intare Official. Nizere ko mu by'ukuri bakomeje kugenda baryoherwa na byinshi turimo turabereka. Gusa aha hantu wahavugurute Bwana Bemba, ahantu uburyo tureba access hafi ya zose habwiwe n'iki aha hantu impamvu, ariko ntabwo nari nzi ko umuntu ashobora kugera ahantu uburyo umuntu ashobora kureba hose. aha hantu impamvu yaho nuko no mu ntambara ya M23 2013 2012 nuko ahangaha hamanutse abasirikari benshi bari baturutse hano hejuru mu birunga. Abantu bahareba no muri kiriya gice n'ubundi ni igice cyanyuzemo za Wazalendo, Joseph Derere zigenda zirukanka zizamuka muri kiriya gice ziri kujya muri parike ya Virunga, ariko zikimara kugera hejuru muri parike ya Virunga n'ubundi intare za Sarambwe zazikurikiyeyo ziragenda zirabakubita paka zibagejeje muri kiriya gice cya Tongo. Noneho aha hantu ni ahantu urareba hari n'ino misozi iri ahangaha, ino misozi iri ahangaha n'ubundi
ino ni imisozi n'ubundi wabonaga ko kino gice cyose cya ruguru wabonaga yuko ari igice cyabagamo wazalendo iriya kote yo hasi ariko te twavuga ko yari irimo mama 23 ariko kubona ko kino gice cyari cyarabuze security ari cya gice cyo bicamo abantu ari cya gice cyusanga bakidinapa ari cya gice cyo bonaga ko abantu birirwa mu nsisiro bakirirwa iwabo ariko byagera mu masaa 12 za nimugoroba bagahunga ubundi bakamanuka bakajya mu mujyi. Urabona ko muri iyi minsi ahangaha hano siho bita muri hasiho bita muri za hano ni Balindi access za Balindi hano ni Balindi urabona ko intare hari ahandi bita Bugamba urabona ko Bugamba bamaze kuba bahashyira ibirindiro byiza byo kurinda abaturage. Uriya musozi ari umusozi uriya musozi no bita za Mutaho ruguru nukubona harimo igicu ni wa musozi bita Nyakagina ahantu hari FDL nyinshi cyane. Yego yes. Hanyuma Bwana Bemba mu masaha yacu ya mu gitondo cyangwa se amasaha yacu ya kare mu kiganiro cyacu twagerageje kubwira ikiganiro makuru. Yego twabwiye abakunzi bacu yuko hari muri access zigiye zitandukanye haba muri access ya Uvira yuko ibintu bitari bimeze neza ariko yes, mu by'ukuri rero ntabwo byari bimeze neza mu kanya ariko turongeye turagarutse nanone kugira ngo muri rusange hanyuma tubagezeho byinshi twagiye tubategurira dore ko twavuye mu kanya mu birere ubwo hari inama ikomeye cyane twabashije kuyitabira ariko mu kanya turaza kuba tubagezaho konterandi y'ibyabaye ubwo guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru Bwana Bahati Musanga Erasto ubwo yagiranaga ikiganiro n'abaturage benshi bagiye batandukanye dore ko uyu munsi ndetse n'imirimo ibikorwa bimwe na bimwe byagiye ndetse bihagarara ndetse ntibigire icyo bikorwa nkuko murimo mubona rero n'ubundi Bwana Cleva Bemba turi hamwe ariko twagerageje gutembera twavugaga tuti mu by'ukuri zino axe zari axe ziba mu mutekano muke cyane twereka abakunzi bacu mu bice bigiye bitandukanye kabone n'ubwo ikirere igicu kitameze neza ariko tubashije kubona ndetse n'umutumirwa twigeze dukorana ariko kandi twashakaga kugira ngo tumwakire agire ndetse ibyo atubwira dore ko ari umuturage w'ahangaha mu mujyi wa Goma ndetse cyane cyane muri zi quartier zigiye zitandukanye. Bwana bakwita Kitsa Kitsa makuru salama na mutima mu muratubona nge na Cleva Bemba twageze ahangaha kuri tele warusanzwe waruzi intare official ndayizi cyane kabisa intare official na machachari onda kozi neza cyane Cleva Bemba ndamuzi cyane uramuzi icyo navuga nuko uno muvandimwe witwa Kitsa nshobora kuba narigeze kumubona mu bice bya Masisi umunyamasisi kuko niwo mu bice bya hariya iwacu n'ubundi nge ubwanye nigeze kumubonaho twigeze no kuganira ariko Bwana Kitsa ahangaha duherereye turi muri quartier Ndosho hano muri quartier Ndosho utubwije ukuri Kitsa nubwo washatse kugira ngo utigaragaza ku bijyanye n'amashusho afite ubwoba Ndosho ibintu byitwaye gute wowe ubiturusha nkatwe wenda ntabwo tuba duhari isaha ku isaha ariko wowe urahaba umutekano umeze ute bimeze gute tubwire Bwana Kitsa. Okay, ndagushimiye cyane Bwana Cleva Bemba hano muri quartier Ndosho itegereje buriya komine ya Goma ifite hariho komine ebyiri muri Goma ari komine de Karisimbi na komine ya Goma ariko ubunye twingenze muri Karisimbi komine ya Karisimbi urebye umutekano umeze neza cyane cyane aho bongeye ingabo mu misozi yose iri muri komine ya Karisimbi umutekano umeze neza gusa ko urumva yuko ahantu habaye ibintu bimeze kuriya kandi ni umujyi warimo abandi benshi bagiye barageramo kandi urumva ko urabona uriya musozi wa Sake na hano za Kanyamahoro hose abantu bose barimo barababaza n'indi bose bihinduye mu mujyi wa Goma urumva yuko ntago haburamo abayefite. Icyo nashakaga kugira ngo utubwire ubu ngubu byitwaye gute kuko nzi ko abayinfiltre intare za Sanamwe zagerageje kubanetraliza ubu ngubu umutekano bimeze gute hano muri Ndosho urange nandi kumva turi u Rwanda ko ndi kumva Cleva Bemba wajuje ariko nari ngi gusobanurira urumva ko umujyi wa Goma umeze neza cyane gusa ko harimo nabajije muri quartier ya Ndosho harimo abantu bake bagiye barajyana tubunda urabyumva ntabwo babura abantu bakinyabye bagakora ibintu ariko urebye abaturage bameze neza ingabo zariyongeye umva umutekano ni wose
nashakaga kugira ngo unsobanurire nicyo kimwe ndi kugusaba umutekano buno umeze ute abo ngabo bazaga guhungabanya umutekano intare za Sarambwe zibamereye ute baracyaboneka ntabwo bakiboneka nicyo kintu cyo nashaka kugira ngo usobanurire na barahari baracyaboneka bake ntabwo ari benshi abona kugira ngo umutekano wizewe neza ariko waragabanyutse kuko saa 2 z'ijoro saa 3 z'ijoro isoko barema abantu baragenda ntabwo kimeze nka mbere urumva buhoro buhoro bizagenda biri kuba byiza ariko ubu ngubu nabiha 80%. aha ubu birumvikana yuko umutekano wamaze kugaruka kuko amamoto yakoraga kugeza saa 11 za nimugoroba ubu ngubu abamotari bari gukora kugeza mu masaha 4 za nijoro urumva ko habayeho impinduka n'ubundi zidasanzwe amasoko yaremaga saa 12 akaba yamaze kuremura ubu ngubu amasoko ari kugeza na 0 abacuruzi bashobora gucuruza abumva batabasha gusinzira nuko ngo activité ni activité ibikorwa birakorwa ukabona ko nibikorwa remezo n'ubundi ubona ko intare za Sarambwe kubijyanye umutekano ndetse n'ibindi bikorwa remezo nko mu mabarabara ubona yuko ibintu biri kugenda neza bwana Kitsa reka tugushimire ariko reka nzamusaba kandi kameramani wawe niyihangane yerekane Balindo wenda abantu babona turi hano bagira ngo tuvuga tutari wangewe nasabye ni muri komine ya Karisimbi yanditseho amabara y'umukara n'umweru me adresse Balindo haya ni Balindo ni centre de santé Balindo niho abagasoko karema ijoro ryose kabisa wazamuka ukagera ku basoda ndumva yuko ubu ngubu amasaha isa n'isaha ndahamya ko hariya muri Balindo ntabwo yurenze Balindo gake umaze kwinjira muri kote ya territoire ya Nyiragongo yego ubu umaze kugera ruguru muri Nyiragongo nuko ngo Balindo niyo ikiri muri mu mujyi wa Goma iri mu mujyi wa Goma ariko ikaba iri muri commune ya Karisimbi ndahamya ko bwana Macacari hari andi makuru n'ubundi dushobora kuza kuvuga yego muri axe nyinshi yego twavuga muri axe za Rucuro axe za Masisi axe za Uvira urareba hakurya muri za Minembwe n'ubundi urabizi kuri bya bitero byagiye bigabwa hagati navuga kuri mama 23 bashaka kugira ngo abashe kwihagarika ariko bikaza kunanirana n'ubundi birumvikana ngo twongere tubigarukeho ariko akiyongeraho n'ikindi gice twavuga muri pinga urareba ko pinga ubona ko intare za Sarambwe zishaka kugira ngo mu minota mike n'ubundi zibe zimaze kwiyigarurira bwana Macacari hariya muri pinga hari amakuru wenda wabonye kuko njye mfite amakuru yo muri pinga nshobora kuyakurusha ariko nawe ubwo yo kubushakashatsi bwenzi ko hari amakuru ufite muri pinga yes muri pinga murabizi ko pinga hari agakarite cyangwa se iyi parti yo hakuno ikaba iri muri pinga Bushimo akaba ari muri sheferi ya Bashari birumvikana cyane cyane muri groupe ya Bashari Mokoto ariko kandi wajya hakurya hakaba Nkasa ni hakurya makuru ahari bwana Bemba nkuko ndetse twagiye dutemberana nkayo twagiye dukurura muri axe nyinshi byagiye bivugwa ko hangaha muri pinga n'umundi hakomeje kubaho ikintu cyitwa umwiryane ni wa mwiryane n'umundi uri hagati ingabo za FRDC ndetse na Wazalendo bakomeje kuryana bakomeje kurwana bapfa cyane cyane bijyanye n'imisoro ibyo kurya burya oya reka tubyite ko ari ubusahuzi n'ubusahuzi bagira batya bagasahura abaturage bamara gusahura abaturage barangiza akaba ari byo barwanira urumva ko ni ibyo ngibyo hanini bakomeje kugenda bapfa ariko sibwo bwa mbere bwana Bemba babipfa ntekereza ko bwa mbere babipfa bwana Macacari wenda icyo nakongera ndi wahara kuri pinga nuko kugeza amagingo yangaya muri iki gicamunsi hari abasirikari baciye mu ishyamba baturutse muri Warikare baba bamaze kugera muri kara gace ka pinga baje gutanga ramforo hariya kuko abona ko intare za Sarambwe n'ubundi zibamereye nabi ziri kwa advancinga ziri kwerekera muri pinga nabo ubwabo bakamaze gukora ikintu cyo kwakita renforcement hariya muri pinga bamaze kuramforsa ku rwego twavuga ko mu by'ukuri bitoroshye kugeza amagingo yangaye urumva ko barimo barashyiramo agatege barimo barashyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo barebe ese ubwo bikabashobora kuza kubakundira bwana Bemba kugira ngo urareba ko intare za Sarambwe ziherereye hano hakuno muri Kisimba muri groupement ya Kisimba nkeka ko ubyibuka neza muri groupement ya Kisimba yuko ariho intare za Sarambwe ziherereye ukabona ko bashobora kwambuka bakaza
dore ko navuganaga na wa mugenzi wanjye w'amuvandimwe uhereye muri biriya bice ambwira ko ndetse ikiraro ngo bamaze kubaka cya kiraro cya Minjenje ngo ku buryo kigo kimaze kuba ikiraro gikomeye, dore ko bagerageza kiriya kiraro ngo kucyubaka ngo ntabwo ari birasaba abo kugira ngo bubake ikiraro nka kiriya gikomere bene kariya kageni, ni muri ya kadire yo kugira ngo barebe hajye hagira bimwe na bimwe byambuka ndetse ku buryo bishobora kugira no hakurya Pinga. Ikintu kigaragara nuko ibice byinshi byo mama 23 iherereyemo bakora ibisoza. Yego reka dusoze tunabwira abakunzi bacu abatari bakora subscribe, bakore subscribe ubundi bakore share cyangwa partage ubundi bakande like ku biganiro makuru byacu bya buri munsi babisangize n'abandi. Icyo tubifurije ni ukugira Imana n'amafaranga. Asante sana, ndagushimiye bwana Kisa. Bwana Kisa nawe numvise kuvuga ko usanzwe usobanukiwe Intare Official urayizi. Share and comment, partage nawe uko Clever Bemba bivuze. Ndabakunda ngendi Goma kandi umunyamasisi oji. Yes bwana Kitsa, turagushimiye n'abandi bose badukurikiye muri aya amakuru yaciyeho nakagaruka. Ciao. Twari tukivuga Pinga n'ubundi ni ibyo wari ukiganira bwana Bemba. Pinga n'ubundi hariya muri Pinga n'ubundi ni ukuvuga ngo Pinga bamaze gushiramo abasirikari benshi bamaze kuza hariya Pinga, ni ukuvuga ngo baje n'amaguru bava Warikare centre baraza kugeza igihe bamaze kugera hariya Pinga. Ari amakuru dukura imbere. Reka twivire Pinga bwana Macacari. Pinga n'ubundi imbere ko niyo babazana ntacyo babakora ku Ntare za Sarambwe, kuko Intare za Sarambwe ndavuga ngo ni intare nidoke n'igisirikare cy'Imana. Ariko tubaye nk'abasubiye inyuma gatoya twibukiranye ko na Lawrence Kanyuka mu itangazo yatanze Pinga yayishyizemo, yavuze Pinga, avuga Bunyakiri, avuga na za Mingazi avuga ndetse turiya duce twose yagiye atugaruka avuga ko ngo hose ari kurundwa ingabo ngo zo kugaba ibitero kuri M23. Ariko kugeza amagingo yurumva ko byanga bikunze bo ni ibintu bazi babasobanukiwe, bavuze ko ngo bagomba kuzarandura donc on doit attaquer à la source. On attaque à la source nkuko yanabivuze. Urumva ko byanga bikunze hano imbere hatubikiye byinshi. Ikindi kintu nagiye ari ikintu kimwe ndi kujya nibuka nkumva ko kinasekeje, ni uburyo mama 23 ivuga ati ngo iyo ntabwo izafata igisirikare cyayo ngo ikijyanye muri FARDC, ngifashe Armée Révolutionnaire Congolaise wijyanye muri FARDC, ahubwo FARDC igomba kuzayo yonyine ikiyizira muri Armée Révolution ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise, kuko ngo baza bagasanga ko igisirikare cya Kongo si igisirikare ahubwo igisirikare ni icya mama 23. Reka twisimbukire n'ubundi wenda nkuko nabimaze no kubivugaho hariya za Mingazi n'ubundi naho hagejejwe izindi ngabo n'ubundi ku makuru dufite zaturutse Warikare centre nazo zaje kuranforusa kugira ngo baje kwataka mama 23. Hariya muri Bashari Makoto n'ubundi twavuga ko imirwano igikomeje hagati ya mama 23 ndetse na Wazalendo bari abo muri Nyatura zo kwa Generali Jean Marie Bonane. Ariko ukabona ko Jean Marie Bonane we nta mbaraga ari kubishyiramo mu kwataka, ahubwo niyo abandi bamwungirije arimo bari abitwa ba Mike Juliet, arimo bari abitwa banyeganyega, aribo bari abahakiza. Ubona ko bafite program, bafite gahunda zo kwiba abaturage. Ukabona ko we nta gahunda yari afite, ariko noneho hakaza bari FDLR, twavuga nka bari abakoloneli Asumani baba FDLR, ko aribo bari kugenda mushiramo iyo mitima ko ati ngo najye kwataka Intare za Sarambwe. Ukabona ko ari ikibazo gikomeye, ariko ukabona ko uriya mugabo Jean Marie Bonane we nta gahunda ze n'ubundi abifitemo zo kuba yajya kwataka Intare za Sarambwe muri kiriya gice. Ariko se bwana Bemba akorana na Inyasi, ni nawe mwungirije. Ariko buriya nubwo bakorana hari igihe mukorana umuntu yarazamuye ibitugu Aisha pandisha mabega, donc ukabona ko Inyasi niwe uvuga rikijyana kurusha uko ntuza Jean Marie avuga. Jean Marie buriya afite amashuri make, afite première primaire,
mu gihe uriya Inyasi yamaze afite nka 5e secondaire adafite diplome ntabwo mbizi ariko we ngo igomba ngo yagerageje bayizigomba ngo igomba ngo baramukoreye yego nabyo birashoboka kuko hari n'abandi bayobozi n'ubundi bagiye bakorerwa ku bijyanye n'amadiplome ariko we akavuga ndashobora kuvuga ngo bukaba bonjour ndibuka hari umukoloneli umwe wabonaga noneho agatangira kubwira abantu bari igifaransa ngo nibajeswe ngo abo bajeswi ngo mujye mubabwira bajye bagenda bakora ibyabo bajeswi ariko ukabona yuko ubundi ntuzana ameze nk'utiyobora burya Jean Marie Bonane cya gice n'ubundi nk'uko twe twakibabwiyeho hariya muri za Katoyi muri kiriya gice kiyobowe na bakigingi n'ubundi ubona ko Wazalendo izo za Nyatura n'ubundi ndetse na FARDC bari muri kiriya gice kiva muri za Warikare muri sheferi wa Loa Yungu na Waloa Rwanda bakomeje kuza kugaba ahubwo ibitero kuri Kigingi bamuziza ngo ashobora kuba ari gukorana koko mu buryo bweruye na M23 ibyo nabyo ni bikubera muri kiriya gice ariko ukabona ko M23 iri muri kiriya gice cya za Gatoyi ko yo iracecetse twakomeje kubivuga n'ubundi imirwano igikomeje ariko igasa naho imaze gutuza M23 maze kuba tuzisha hariya muri za Mudaka access zigiye zitandukanye ziri muri sheferi urareba hariya muri hano muri axe ya muri territoire ya Kabare kuri turiya duce twose dusa no turi impengero ya Parc National ya Kahuzi-Biega twari tumaze iminsi tugavugaho ibitero bikomeye cyane turiya duce kugeza amagingo biravuga ko iriya sentire yashyizweho iri gufunga axe yo kuva za Bunyakiri urareba ibintu uzi muri axe ya hano umutekano muke w'ahangaha muri iki gice bimeze biti none se nta mutekano muke haba nta mutekano mubi haba umutekano w'ahangaha urimo uraganira n'intare official bakwita nde bro witwa nde Ugo amakuru umeze ute bwana Ugo wagiye kiri kumbesha nga Ugo amakuru y'imiti Ugo nagushize ku ntare official suza abakunzi b'intare official bana ntare official basuhuza mukomere cyane